si Goku. Indirimbo zisigaye ndizera ko tugiye kuzifatanya kuko ni indirimbo tuzi. Tusigaje indirimbo ebyiri ariko mbere yuko tuza kuva kuri uru ruhimbi twababwira ko natwe dufite igitaramo ku itariki 12 z'ukwa 11 2023 nyine uyu mwaka turimo aho kizabera n'ibindi bigikurikira tuzabibamenyesha. Ariko mwumve ngo turishimye kuba twaje gufasha umuvandimwe wacu kandi umuvandimwe wanyu inshuti ya benshi urubyiruko umunyamuziki umuririmbyi n'ibindi byinshi byiyongeraho n'umukiri gitananga curanga gitari ni intore kandi natwe turi muri uwo mujyo wo kuba intore nziza za Nyagasani ndetse n'intore zibereye u Rwanda. Murakoze duhaguruke rwose indirimbo zisigaye tuzifatanye ndabyizeye ko turi buzifatanye.
nagushije sinjye ukwiye kuyishyura.
Merci beaucoup. Mubaha mashyi batera intambwe bataramye neza cyane. Christus. Kristo yesu akuzwe. Yesu ashimwe. Turi korali Christus Regnat ya Kiliziya Gatolika muri Arikidiyosezi ya Kigali Paruwase ya Regina Pacisi. Mu gitaramo twaje gufasha umuvandimwe wacu Ishimwe Josh twaje twikwije mu ruhago rwacu ntago hahungabana